Ndetse mukama, ubu ko ngutunguye nkaba nguhamagaye mu gitondo, ntakunda sha wabona umwanya nyine kuri iyo gahunda twari twavuganye nguze? Ego ko mama ke, ntugire ikibazo rwose, jyewe ndahari, kuko n'ubundi numvaga yuko ugomba kumpamagara muri iyi minsi. Ahubwo wareka nkatunganya umwana yari agisinziriye, nkamukangura nyine, nkamwambika, nkamutegura, hanyuma nkaza. Kubisa aratuma. Ese? Naramwatatse rwose aratuma. None ni ukuvuga ngo n'inzu yacu yari isigayemo amezi makeya. Ubu ni ukuvuga ngo iminsi ndi mu minsi yanjye, ngiye guhita nigarukira mu rugo, ubuzima bukomeze. Nzi ko byabaye ko. Warukingira ngwiki? Warukingira ngwiki? Nyine mbabarira. Warukingira ngwiki? Mbabarira n'ukuri. None se nyine, none se uno mwana Warukivuga ngwiki? Papa, ubu uzi ko nakwicarika. None se ko byabaye ko. Warukingira ngwiki? Warukingira ngwiki? Nyine mbabarira. Warukingira ngwiki? Mbabarira n'ukuri. None se nyine, none se uno mwana Warukivuga ngwiki? Papa, ubu uzi ko nakwicarika. Oya, none se unye mama Emma uri muranyica kandi ubona ufite Papa umwana. ke, papa ke, papa ke, reka nkubwire ibi. Oya, ni ukuri mbabarira bazi ariko se koko abantu ni abagome koko, bose bataye umwana nk'uyu nguyu koko. Mwataye umwana, ntabwo yari umukozi wawe. None se aramufata mujyane wawe, nta soni? Umusore ubu ngubu koko. Taye umwana, taye umwana, taye umwana, musigarane nyine, ntabwo uri se, nta soni? Ese umwana ko akeneye ibigenza? Ujye uzamwose. Papa ke, uribuka moto umaze kuyitanga umbwira ngo moto barakunitse barayikwambura, njyewe ubwanjye nayiboneye mu muhanda na purake zayo ukangira igishwi? Urabyibuka? Uko wayitanze kose urakuzi. Nemera kujya mu buzima bubi mvuga ngo turimo turafatanya ngo twubake urugo. Papa Keza, urugenge uyu ni umusaraba wawe. Uyu mwana ugomba kujya umuheka, ukamufurira, umva ibintu byose ukabikora, kuko njye sinzemera kurera umwana ntabyaye. Ibi bintu wabikoze byose unyihishe inyuma, unyiyorobekaho, nyamara naho mbasanze no mu cyumba byose ngo yari arimo akora amasuku, biriya byose amaso yanjye yarampaga. Urabyibuka ibyagiye bicaho byose umpakanira? Ngiki kimenyetso rero. Umva, uzajya umuterura, sinzigera umukozeho n'imitwe yanjye y'intoki. Arira atarira, ntabwo nzamuterura na rimwe mu buzima, ubimenye. Si mama ke kuko koko. Hey mama ke, mama ke, ubwo ufite n'isoni zo kuvuga mama ke, mama ke. Uyu ni uwawe, nanjye nzarira Keza kuko arimo unyirukana Keza ngo ninjye urabyo kunyirukana Keza ngo ningende ngo njye iwacu mujyane. Sawa, uzagumana Keza, ubwo nanjye nzagumana Keza. Ntabwo ujye uri ceceka, ahubwo kenyera ukomeze. Si ubwo mama Keza ubwo koko. Nta kintu wambwira, nta kintu na kimwe wambwira. Nibura ko icyaha Sinshobora. cyanjye, uyu mwana we afite ikihe? Wanyemereye ikare kose iyo uza kubivuga ukambwiza ineza ukanabimbwira, ntugome kuwucenga kugera naho unyicisha inzara. Waratanze moto ngo kugira ngo bajyane mu kamana, nta soni? Iyo ubimbwira kare moto ukayigumana, ukajya uhahira umwana, twese ukaduhahira, byari bugende gute? Wabaze nabi. Hagarara urebe, hagarara. Ko twe twumvikanye ko tugiye kubana neza. Ngo? None koko kiriya kibazo ko ari ikibazo twakemura igihe nawe koko wafata Bigeze umwanzuro ku umeze gutya. nkombe, bigeze ku nkombe. Iyo ugikemura kare kose moto igihari ngo nzajya njya mu Misiri se, nze njye kugura isabune furire y'umwana? Ariko rerere, uzi kuzi ubwenge. Kumurera nkaho ari we wamubyaye. Genda ugarure moto watanze, hanyuma ujye ujya ku kazi, uwo mwana mugumane, sibyo? Uyizane moto yawe wari ufite, genda uyizane, hanyuma uwo mwana nzamurera, hanyuma ujye ugenda ujye guhoza ibishoboka byose. Naho mu gihe ndi kujya, ntabwo bishoboka, ntabwo byakunda. Keza, ariko rero burya baravuga ngo tugomba kubana mu bintu byose, ntabwo gusa ndamenyereje n'iki. Ehe, hagarara urebe ngo arijijwe n'iki. Jya gushaka ahubwo n'iby'umuha, ntiyonka se? Uzi uyu nguyu ararya. Ngo ararya, jya gushaka amata umuhe. Jya gushaka amata umuhe. Mukamana ni umubyeyi gito. Mukamana ni umubyeyi gito, wabonaga ko ajya kujyana umwana mu maso ya nyina yamuvanyeyo. Kandi nyine guseka ko ko wambabare nibura uno mwana yenda akamenya no Shyira mu mugongo uheke. Ubona ko turi mu bibazo kuko ntabwo ubona ko nyoko yagutaye. Shyira mu mugongo uheke. Sinamenya kumuhoza gute koko. Ese wajyaga kumubwira utazi uko uzi ubwo nawe wari wamaze kumubwira uzi ko Mukamana ari we uzamufata akaruha wenyine, ugakuma ukabibika ngaho unamenya bamufata gute abagore baragowe ko. Sha Jori, ubu nyine nta kumwe umwana wanjye naramutanze. Ubu urumva nta kibazo ufite, ubu se amasheka basi ntanakurya. Sha nta kibazo mfite nyine biraba, ariko nta kundi nyine mbese ko ari njye wabyikoreye nta kundi nabigenza. Aho nize papa Kazungu yabyakiriye gute mukaba ko mana yanjye ubwo yahise aba nk'amabere y'umukecuru yabyumva iki, habe no gutera imigeri, habe no gusakuza, mbese yabyakirije yombi. None se twarabikoranye, nari nje kumusha mama Keza nawe yabonye umwana nshaka no kuvuga ngo tse asabwa ati rwose papa Keza iki kimenyetso nta nubwo nirwa nsaza imigeri. Rega reka mubwire hari ahantu ngiye usibye wenda n'icyaha ariko ntabwo ko ari Imana yahabaye. Ubwo si umwana aza asa n'undi muntu cyangwa asa nanjye adasa na se, ari kumwihakana se, ari kumwihakana. Ariko wumve nyine umwana naramusize ndahaguka ati se kusize umwana wakwihanganye basi tukagira uko tubivugana. Oya ni namwe ni mumurere n'uwanyu, aho ngejeje aho namutwika amezi 9 mvunika jyenyine, aho ngejeje aho ngaho naho ni mumurere. Cyakora wenda nzajya nza kumusura nka nyina wamubyaye, se namushyire ku mata nyine. Ubwo yewe arabifata gute se niyo babimubwiye? Iriya namamubwira iki? Emba nta kintu namubwiye na kimwe, nta n'ubwo nshaka kumubwira. Mubwira iki se ubundi? Wasabimubwiye se ngo mfashe iki se? Uko avuga nyine nta kintu yamfasha, nta n'icyo mubwiye. Ubu ugiye umwanzuro namaze kuwufata, cyakora tugiye kuba turi kumwe mu kanya gatoya. Nafashe umwanzuro wo kujya iwacu njyewe, ntabwo mukeneye kuko atankeneye nibwo ntamukeneye. Ndi kwisuganya niyerugariza nindagiza mfata umwanzuro njye iwacu. Kandi umusige umwana agira nti umusige none se wahandarandarana nawe, ubu se maze iminsi ingahe ntari kumwe nawe? Byumva bikomeye ariko nyine kuva byarabaye nuko nyine bigomba kubyakira. Ni karibu karibu nyine. Ese wa mugore wa mukobwa niba uri umugore wagarutse hano mugore, si ikibazo kirihe kandi? None se njyewe kandi njye nabivuze kandi ushobora kuba uri umurozi. Uyu ni umujyanama wawe w'ibintu byose akora. Wamubonye mama, dore n'uyu nguyu. Ahubwo nibahite basohoka bagira vuba. Ariko se umukecuru hakuba nawe urashyigikira umuhungu hanze rwose, hanze si hama ntamushyigikira wandogeye umwana umaze kumuroga umuntu azamenya umukecuru nawe mbona isura yawe idafuza ahubwo bize mugira vuba ugende ugende nimusohoke mugire vuba hanze hanze muhite mugende mugire vuba ngaho. Ariko se wa mukecuru uri wawe ko niba witeka iyi nzu Mukamana arayishyura. Ayishyura ibiki? Muhite mugende yandegera umwana koko. Umuntu yangiriye umwana umuntu wabwiye niba ndavuze ngo haguruka ugende, nta jambo ufite hano. Ariko ko nduzana umwana wanjye nararangije kumuha se iyangariye nyine nibyo byiza ni amakuru nta kundi. Bamubwire ikibuga n'ubundi ubwo muracakora icyo mugikora ni muzagenda mwagiye are eda mujya hasi niba tukayitanze ndakushida Nuko nyine avuga cyane nuko ubona Reka nkubaze, reka nkubaze. Oya, reka nkubaze. Ubundi nyoko yagumpaga atazi ko ni umugore wawe, ubundi wa gakecuru. Oya, mugende, mugende. Ari umuhungu wawe ngiye kubuha, none rero byaramuhindutse ngo naramuhaye. Oya, mugende, mugende. Uragatsindwa n'Imana. Mugende, mugende. Ah, ni isoni tugere. Ngaho, mugire vuba. Umva, nari ngutunze wowe utazi no gukora, uzicuza. Fata ikivuna nkweto cyawe ngo kivuge Waruntunze. ngo ni igihugu utazi. Warugize ute? Nari ngutunze. Waruntunze ubwo cyantunze. Oya we, umve, niyo mpamvu wamugize ikintu cy'ikigoryi rero, cy'ikiburaburyo, kidafite uko kimeze. Koko urabona warangiye neza koko ko nyicira umwana koko bigeze hariya, ko nyicira umwana. Mama, ceceka, mwihorere, tuza. Reka nicyo Uruzerane ruhagaze ku kiraro. Mwihorere. Tuza n'amafaranga yibye Akira amafaranga, urumva uyatware, kuko n'ubundi yaje mu buryo bw'ubujurano, n'ubundi ntabwo N'ubundi nari gahunda yo kugenda, ntabwo nari mfite gahunda yo kwicara aha ngaha rwose. Ariko ntabwo ariko Nagira ngo iyi nzu nari nyikeneye, wumvise neza. Nakekaga n'ubundi nagusaba ko muri kuyipanga. Azashobora kuyishyura se? Mureke, muraho uzahita uyisohoka. Mugende. Sigarana niyo nyumva ngo ni nyoko. Ngaho bwayi, urugendo rwiza. Mugende. Ngaho nimugende, reka niyicarire hasi wa reka. Ariko mama, urabona ibyo nakubwiraga? Ya. Nibagenda. Mwana wanjye bakwishe nabi, watwaye nabi koko. Eh? Koko. Warabimbwiraga nanjye. Urupfu, urupfu. Warabimbwira, wambwiraga ati ndarwaye nanjye. Buri gihe nicara mbikubwira. Cyakoze mama, abantu babaho basa. Ubundi si uwo bahaye arabimenya, abibwirwa n'iki ko abibyirwa n'abandi? Eh? Koko. Uzi ko burya koko ko Imana ibaho. Eh, Imana ibaho nyine. Mbega umugore usenga, mbega umugore usenga! Baramuhama, ngenda numva akurangiza kariya gakecuru buriya turakubita. Aha wari kumukubita nawe uri hariya se, ariko mbega iherezo ribaye ribi! Ariko nkuriya mukecuru ubonye ukuntu aza akubwira ngo usohoke nkaho ari inzu yiwe cyangwa yishyura. Uzi iherezo ribi, Mana! Uzi ko bansohoye nk'abasohora ibishingwe, umva imyenda yanjye bayita hanze. Ibyo nta kintu bivuze. Ariko buriya ririya nta hantu tuzongera guhurira. Ntabwo habura ese agiye mu kuzimu cyangwa agiye gupfa? Ahubwo wowe wibyirengagiza, umwana wawe waramutanze, sibyo? Ntabwo ubu ngubu uri kwirukankana n'uruhinja. Fata ibikapu uheke, tugende, utege witahire, nta bindi. Sha, reka. Ese Ntahe, reka ntahe, ariko reka nkubwire, inshuti nicyo zibera kujori, ntuzigere witwara nk'uko nitwaye. Oya, ntabwo byaba. Nimba Kigali itanyigishije, ndasibye, ndakwinjiye, ntuzigere witwara nk'uko nitwaye. Nitwaye nabi, mpemukira mama Keza, ikindi cyongeye mpemukiye umwana nabyaye Jori. Umwana wanjye nakwiye kujya yumva ndi kumwe nawe, nkamuha ibere uko bwije n'uko bukeye, ariko impuhwe za kibyeyi yarazibuze, agiye kurirwa na mukase. Ndakwinginze, uzitware neza, sibyo? Kama ibyo ngibyo si ibyo umbwiriza. Sha, reka tugende. Ibyo si ibyo umbwiriza. Amakuru Rwose. yanjye uzaba uyamenye. Uzajya tuvugana kuri telefone, ariko ndumiwe mbega. Wowe uzanasura, ariko uzanasura, erega iwacu ntabwo ari kure cyane. Oya, nzagusura mukama, ntari. Polisi mu kazi kanjye, mwana. Yo, big dog, big dog, big dog. Uzaniye isosi. Icarika aho ngaho izo mboga, mwana. Muzaniye isosi none uno munsi. Reka nkosora. Ikintu kivanye he? Uyu nguyu kaciriwe. Hasi. Hasi. Icya kigambo kimwe kishe yatiruba. Cyumaze iminsi warabuze. Ni iki ngiki? Dore ye, dore. Komera n'abantu. Bana kuda ibi ni ibiki? Wasaze. Ubundi bamweza angahe none? Ariko ye, uri kureba iki? Iyi mbese agicura. Cyangwa nzari kwinjiza aha ngaha. Bose kangende mbarangize bose. Naguha amafaranga yanjye. Ntabwo naguhera gupfusha ubusa. Ariko uranyongera yandi. Ikibazo si amafaranga. Aho uyakurura haza urufunguzo naraguhaye. Ntuzongere kubura ubwenge. Impamvu nirukanye bano bakozi bose. Zambwa ntuzisanze aha ngaha.